what I'm trying to say. What, Chiri?
do we have this? Shiri, ntabwo nzi uburyo byagenze, nanjye nisanze ndyamye ndabyuka. Ndabyuka nsanga wakomanze cyane. Ariko Shiri subize. Ntabwo uzi ukuntu byagenze. Shiri gusa bene namaze kugukora kare ko byarangiye nyine. Abonye ko rwari igihe haba ari umunaniro wo ku kazi. Shiri, uzi ko twabaye n'ibyo ngibyo ntibagirwa kukubwira. Papa Didier yaje kugutumira mu bukwe. Sinzi ukuntu tuzabyorganiza na buriya bukwe bwose. Reba ku itariki 5, itariki 8, 20. Turumiwe ahubwo. Sinzi buriya mbe iyo ndi kuko kwaba ari umunaniro. Niba ari ikinge simbi. Ubundi akazi ukora. Tukubwira n'umusubizi. Tugomba kubyitaho twembi. Kandi ibindi byo kuza ngo wagiye ngo mu nshuti zawe. Ngo ntushake ko tujyana. Kimenye ko abandi bagore basohokana n'abagabo babo. Ase. Ahubwo reka njye kwihagarika gato yandaje. Sibyo. Si wowe wihagarika buri kanya wa niba muryamye wagiye reka nkatuza. Shiri. Alo. Ndabona icyo uri kunyohereza. Ayo mafoto nakubwiye ngo icyo nshaka ni amafaranga 500,000. Ndakwiyamye mvira mu buzima ibintu ntiyongere kubinyohereza. Gushye? Ko numva uri kuvuga nabi se? Cyangwa uvuga yashyize kuri interineti abantu bose bayabonye posting? Ngo amafaranga ngo postinga? Ndakwiyamye. Ndakwiyamye ntabwo mbyumva ibyo by'amafaranga mbyira mu buzima. None se mbonye kuryamana, mwaryamanye, mutaryamana nk'uko ushobora kuba waryamanye. Ni ibihumbi 500 ukayazana, ndakurangira ngo yazane ukize uturimo, uyazane nta kindi. Ndakwiyamye. Cyangwa uri igisazi. Nta by'amafaranga toka. Wa mugabo urashaka hehe? Ntabwo nakubwiye ngo ayo mafaranga ntabwo nayabona. Upostinga supostinga ibiki? Njyewe mfite umugore. Vuga ngo upostinga ufite umushaka cyangwa uvuge ngo niba ufite abakiriya miliyoni mwararyamanye njyewe nabo aya mafoto ya Facebook mwararyamanye. Nakwiyamye amafaranga ntabwo nayabona. Ibyo mbwira byo gupostinga ntabwo ndakwiyamye wa mugabo. Ariko akagabo nabwiye kuki ayo mafaranga cyangwa ntabwo cye miliyoni byumva neza ni 500,000 ukaza mu nzira kubwiye umva basi nyumva ayo mafoto byo kuyapostinga tubyihoreye. Mbabara basi ndaza kuguha igisubizo mu kanya. Aho yareka nkuze reka ntuze. Reka ntuze reka ntuze. Ndakubwira sawa. Shiri? Shiri mfumbe ntabwo ugiye gushaka ngo umugore wawe utembere tube. Ngo Shiri ntabwo ngikeneye. How fast do we have this?